akora ibyiza ibihe byose ni byiza umuntu wese akora ibyiza abarwaye kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yahumuye impumyi kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yahagurukije ibimuga kuri gusa batarishe yewe ibihe byose Yesu yabaye kwisi yahaliye ibyaha kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yazuye Lazaro kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yahajije abashonje batarishe ibihe byose Yesu yabaye kwisi yabambwe ku musaraba kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yacumise imisumari kuri gusa ibihe byose Yesu yabaye kwisi yasheshe amaraso n'amazi kuri gusa
uhimbarirwe ibihe byose Yesu yabaye ku isi yambitse ibitsibo by'amahwa kuri gusa ngo nidegembye yewe ibihe byose Yesu yabaye ku isi yavuze ngo byose birarangiye yakoze byiza gusa yakoze byiza gusa niba kwanga wewe nubakunde bakwirukanye we nubahamagare bagusunuye nubiyegereze iyo babaye abansi wewe nubasengere ndavuze ngo nukore baguhoye kuvugishwa baguhoye gusenga baguhoye kuririmba wewe ririmba cyane iyo bagusubije inyuma wewe nubiyegereze iyo bakonse bose wegera Imana bavuze si umwana w'Imana ariko yagumye akora ibyiza Yesu baramwase bavuze ngo akoreshwa n'ibindi ariko yagumye akora ibitangaza hanyuma ararangiza yagumye akora ibyiza